Nyuma iyi raporo rero ko byagaragaye nuko amafaranga agenda imari ya leta ikoreshwa nabi igenda igabanukaho bigaragara ko yagabanutse kugera hafi miliyari eshatu z'amafaranga y'u Rwanda. Ese uku kugabanuka byaba bishingiye kuba noneho ibigo biri kugenda byubahiriza inama bagiye bagirwa n'umugenzuzi w'imari ya leta mu bihe byashize? Aho ndasubiza ko ari hoya. Hari impamvu nyinshi zakabaye zituma harabayeho kugabanuka kw'amafaranga akoreshwa nabi n'ibigo bya leta nk'imari n'ubundi y'abaturage kuko ni nabo basora. Ariko ingingo yakabaye ifasha yakabaye ari ukubahiriza koko izo nama z'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta. Muri iyi raporo rero birimo biragaragara yuko n'ubundi ibigo kubahiriza inama z'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta muri za raporo ziba zaratambutse biracyari munsi ya 50%. Bivuga ngo iyi ntago ariyo mpamvu nyamukuru. Impamvu nyamukuru rero yakabaye tuyirebera mu zindi ngamba zagiye zifatwa, harimo nko kwimakaza ikoranabuhanga mu bijyanye n'imitangire y'amasoko ya leta, kuko kugeza uyu munsi birimo biragaragara yuko amasoko menshi ya leta nubwo atari yose anyura ku ikoranabuhanga hifashishijwe ikoranabuhanga. Ibyo rero bikaba binafasha cyane cyane mu bijyanye no kugabanya icyuho cyagendaga kigaragara gituma habamo ruswa n'ikimenyane n'ibindi nk'ibyo ngibyo n'ibijyanye n'ubujura cyangwa gusesagura umutungo mu buryo butari ngombwa. Ibyo rero bikaba ari ingingo imwe. Ikoreshwa ry'ikoranabuhanga nanone nko mu bijyanye n'imigukusanya imisoro n'amahoro ryaba ryarafashije cyane cyane mu bijyanye no kuba haravuyeho amakosa menshi yakorwaga n'abantu ku giti cyabo babaga bashinzwe ibijyanye no gukusanya imisoro. Icya gatatu nanone navuga ngo kishobora kuba ari ingenzi mu byaba byaratumye habaho kugabanuka kw'aya mafaranga yakoreshwaga nabi, gishingiye cyane cyane mu bijyanye no guhugura abakozi, ibyo bita capacity building. Bakaba barafashije mu bijyanye no kongerera ubumenyi abakozi b'ibigo bitandukanye, cyane cyane mu bijyanye no gutegura ibitabo by'imari no gutanga za raporo zitandukanye imbere n'aba auditors bo mu mbere mu bigo mbere yuko auditor general aza. Ndatekereza ko izo ari zo mpamvu n'izindi nyinshi, ariko ikijyanye no kumvira inama biracyari hasi nk'uko n'ubundi mugenzi mukuru imana. Hari icyo wari ukomejeho cyo gukusanya imisoro nk'ikigo cy'igihugu gishinzwe gukusanya imisoro n'amahoro, ariko hari n'ahagaragaye ko hari amafaranga asubizwa bitewe n'uko byabazwe nabi. Ibi ngibi byo byabishatse kuvuga iki? Mu by'ukuri iyo ni muri iyi raporo umugenzi mukuru w'imari ya leta arimo aragaragaza yuko ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro kigaragaramo amakosa menshi, harimo amakosa ajyanye n'amafaranga yasubijwe abaturage ariko adafite ibisobanuro bifatika. Hakabaho amafaranga yasubijwe abaturage bitewe n'ibarura riba ryarakozwe nabi, uburyo barabariye n'aba abaturage cyangwa abasora. Ibi ngibi aya ni amakosa ahanini ashobora kuba ashingiye ku mpamvu ebyiri. Impamvu ya mbere ni ya yindi twavuze y'ubumenyi bukeya, ariko impamvu ni cya cyuho abantu bagenda bakora, icyuho bagenda abantu bagenda bashyiraho mu bijyanye no kubafasha kugira ngo bibe. Nk'urugero amayeri yego numwe ngo nko muri gasutamu ugasanga umuntu azanye ibicuruzwa, imirongo igenderwaho irazwi mu bijyanye n'amafaranga umuntu agomba gusora ku bicuruzwa runaka, ariko ukabona bamusoresheje menshi yazajya kurekarama akaba harayabona ndetse bikanatinda ko yazayasubizwa. Ariko yaba atari umuntu ukurikiranira bya hafi ariya mafaranga bamuciye akaba atandukanye n'amafaranga ari muri za fakture, ibyo ayo ni amakosa akunze kubaho cyane cyane ajyanye n'uburiganya akorwa n'abakozi b'ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro. Mu by'ukuri bagomba gutangira gukurikirana bitewe bashingiye kuri iyi raporo y'umugenzi mukuru w'imari ya leta. Hanyuma Masantura, iyi raporo y'umugenzuzi w'imari ya leta turumvamo imibare myinshi, turumva ingingo zitandukanye, ko se nk'umuturage usanzwe ni icyo abagomba gukuramo akavuga ati iki ngiki njya mu mibereho yanjye hari ikintu nsobanukiyemo muri iyi raporo y'umugenzuzi w'imari ya leta? Birumvikana ko iyo hashingiwe ku bisobanuro bitangwa n'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta hari igihe biba binagoyemo kubyumva ku buryo umuturage wo hasi atamenya ngo ibi ngibi birandeba. Mubwo ufate ufeshe isuka ye agashyira ku bitugu akigenda akavuga ati wenda ntibindeba, ariko birabareba mu buryo ngiye kugusobanurira. Fata umuturage uri ikinyamakara muri aka kanya wejeje ibishyimbo wifuza yuko abigeza ku isoko, aho atuye hakaba hasaba guhuza n'icyaro gikurikiraho hasabwa ikiraro. Icyo kiraro nicyo cyakabaye kimufasha kujyana ibyo bishyimbo ku mucyaro gikurikiraho kuko batejeje neza ibyo bishyimbo. Uyu munsi
amafaranga yo kubaka ikiraro akaba yarakoreshejwe nabi n'inzego z'ibanze wenda mu karere cyangwa mu ntara ntagende ngo yubake cya kiraro bivuga ngo umuturage ahura n'ikibazo gikomeye kijyanye no kugumana bya bishyimbo wenda tufate nk'urugero rundi ibyo bishyimbo wenda tuvuge ngo arabibitse cyangwa arabicuruje habonetse amafaranga yakabaye amufasha mu bijyanye no kujyana umwana ku ishuri amafaranga yatanzwe ari mu ngengo y'imari bijyanye no kubaka amashuri akoreshejwe nabi amashuri ntiyubatswe bivuga ngo icyo gihe uriya muturage y'amafaranga yakabaye agiye gufasha umwana we kujya kwiga umwana we ntago ari bwige neza kandi yarahinze akabona umusaruro wakabaye umufasha ku mwana we kugira ngo abone ubuzima bwiza ubu ni nako twanabigereranya no bijyanye n'ubuzima aho amafaranga yaba yaranyirijwe agomba gukoreshwa mu bijyanye no kubaka ibitaro umuturage umwana w'agapfa bitewe nuko adafite serivisi z'ubuzima hafi izo ni ingaruka zijyanye n'imikoreshereze mibi y'umutungo wa leta iyo umugenzuzi mukuru w'imari ya leta rero yakoze ubugenzuzi nk'ubwo ngubwo agatanga raporo hari ingamba zifatwa zijyanye n'amategeko mu bijyanye no gukurikirana abantu bagaragazwa muri iyo raporo abagirwa bere bakagirwa bere ariko abasanzwe babifitemo uruhare rufatika ingamba zigafatwa mu bijyanye n'amategeko kuba bafungwa cyangwa baryozwa ibyo bibye ibyo byose bikaba ari ibintu rero bifite icyo bimariye abaturage masantara rero hari n'ibitekerezo abadukurikiye bagiye baduha ku mbuga nkoranyambaga za RBS zitandukanye watunyuriramo muri make icyo abadukurikiye bavuze kuri iyi ngingo reka turebe ikibazo cyari cyabajwe ni ubugenzuzi bukuru bw'imari ya leta bugaragaza ko hakiri ikibazo cy'imicungire y'imari ndetse kubahiriza inama z'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta bikaba bitaragera ku gipimo byibura cya 50% kuri iki kibazo rero ku bijyanye n'ibyo twashyize ku rubuga rwacu abagiye basubizaho bagira icyo babitangaho igitekerezo hari uwitwa Ngiruwonsanga Calixte Ngiruwonsanga yavuze ngo umugenzuzi mukuru niyongererwe ubushobozi bwo kuba yahana abo abananiranye cyangwa ibigo byananiranye mu bijyanye no kumva amabwire cyangwa ku bijyanye n'amabwiriza atanga kuko birakabije kandi biri hasi cyane hanyuma Leonce Neymar tuyizere we akaba avuga ngo ngewe mbona igikwiye gukorwa ari uko hashyirwaho amategeko akakaye hakabaho kubanza gutegura no guhugura neza abakora cyangwa abakozi bakora muri izo serivisi niba bahugurwaga bongererwe amahugurwa niba bahugurwaga ngo bongererwe amahugurwa ahabwa abakozi hagomba nanone kubaho kubazwa impamvu inama z'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta zitubahirizwa hanyuma ku kigero gikwiye bikabazwa cyane cyane ababishinzwe kuko mu gihe bene abo batabibazwa bizajya bifatwa nk'ibisanzwe kandi bihangayikishije hanyuma uwita Keza Nyiramajyambere we yavuze ngo hakwiye amategeko akakaye ku kigo cy'umuyobozi wagaragaweho amakosa yo kunyereza imari ya leta ibi duhora tubivuga ariko ntibishyirwa mu bikorwa hanyuma uwitwa Tumusime we yavuze ngo kugira ngo ikibazo gikemuke nuko umugenzuzi yajya ajya kugenzura afite intego apana kugenzura byo kurangiza umuhango dusoreze kuwitwa Wiragiye Faustin we yavuze ngo uyu mugenzuzi ntacyo aba atakoze ariko mbona aheruka atanga raporo bikarangirira aho ahubwo mwe mubona ibi bizarangira ryari we nawe arimo aratubaza nk'uko natwe twamubajije birumvikana ko ariko arimo aragaragaza yuko umugenzuzi mukuru w'imari ya leta ntacyo batakoze ahubwo bisa naho dukeneye izindi ngamba nawe arimo aratugisha inama ubwo niba uri bubishoboye uraza kumugira inama nyuma yawe reka dushimire cyane abo bose baduhaye ibitekerezo byabo reka nawe ngushimire cyane masantura kuri ubusesenguzi uduhaye kuri iyi raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta nanjye ndagushimiye cyane Leonce